oya abatoza si nkubeshye tusheri ya vumbu uraza kuyibona no muri match za champion ngiye kazungu ubona muri champion rukara ntabare mugeraho kazungu buryo kina nange simbwemera pe ariko alegri yagiye amara gutuma umutwe ari kikora ko abatoza ahuza gurika nta cyerekezo bagira niba amara kumutera gato umutwe azasubira kwa defenseri bane ni uzabona kuko konte we wa mutera nta hindura atsindanwa imikinire ye tuzabona hindagura ngo yagiye bane batatu konte birazwi ni batatu ariko niba amara kumutera amaze gutuma umutwe uzabona agiye kuba defenseri bane bikwereka ngo nta cyerekezo afite ariko ntabwo wabura umutoza wateguwe wakinye umupira ibintu byose ubizi yego umbwire ngo nguzanya agashya ngo badefanseri batatu icyo fose takubwira baragenda bamumenyera bamumenyera njyewe ahantu ndyamye faze returu azaba ari cyamu njyewe ahantu ndyamye ni umunariro wabo hari igihe nkumva atagiye kuri defense ya bane narebye Bernardo Silva ukuntu yakinnye kazungu match Chelsea nakine kane hakiri kare nayo nashaka wa mugani bifate bitaradogera hakiri kare hakiri ku gikombe atsinzwe match ebyiri amakipe zikurikiranye Juve ga ntabwo ikiri ikipe iryo kandi abantu benshi kuri papuro bamuhaga amahirwe zisiga zitera nk'ikipe isanzwe urashaka n'izina ukareka ariko Juve iragutsinda nta zina riremereye ifite ari ikipe isanzwe oya byatumye abantu kuri papuro kuri papuro ni Juve ni Chelsea yabwaga amahirwe kugera kwiruka ko nta numwe Chelsea ni ntakaza akora ntafite uyu ntafite muri weekend afite Southampton ni Southampton match ikomeye nabonye muri weekend ni Man City niye ni Man City niye harimo match ikomeye cyane iremereye muri weekend cyangwa Manchester United na Everton harimo match ikomeye buri weekend ntihaburi ibirori harimo ikirori harimo ikintu kiremereye cyane ntikiyera ndumva narayibonye ni weekend ni indi weekend naryohera abantu Premier League harimo buri weekend Liverpool na City harimo Liverpool na City kazuba kuko cy'umweru sako ibaze ubwo pesi juzi umuntu azakina pesi zizikina na Lille cyangwa nante itera umunani undi agiye kurwana na Mane na Mosa erega wibwire ko kandi mazi afite urukundo manje zikomeye nizo ziguha akazi kazungu Ferguson yakomeye na Chelsea ya Babaraka kuko yahuye na Chelsea danangi ya Arsenal ikomeye none se wibwira ko gura n'ikipe zoroshye bigwa competition kazu rebo ko Premier League ari ikombe birakubeshye reba sitire bagwaje ariko nari kugipima gikomeye kazu iki uvuye kwa Chelsea winjiye kwa Peje irakumennye usubiye kwa Liverpool uri kunyumvira ibyo bintu iyo ntampamvu mugiye Peje mugiye Peje ni Remzi ni Man City ni Nante urumva ukuntu bitandukanye Faustin uzi ikintu itukora uhita ufata Messi ukamubwira ngo boss kubera kuri boss we tukwemera tukuba hari icyo bitwaye wigiriye hanze ukaruka ukategura match ya Marde hari icyo bitwaye Neymar ariko City beshye kugira ngo ubyumve cyane ibeshye ushyire hanze umuntu bita Bernardo Silva cyangwa Rodri cyangwa undi wibeshyire ko Liverpool itakumena ubundi bayihindura sahubwo ikibazo cye n'ubwiyemezi bwe bwo kutagura umwataka kagura Grealish ariko ntuzara mutengushye Imana idasanzwe icyo nicyo cyemera ariko afite izindi taraza kini ibyo Grealish akora aba Bernardo Silva muri sirikulasiyo y'umupira bagufasha ariko gukora ikosa ntagura umwataka ntagure Harry Kane miliyoni ijana akazishyira kuri Grealish yagakwiye kongeraho make akagura Harry Kane ijana mirongo itanu yagomba kugura Harry Kane akamuhenda ariko akamugura ko Grealish ibyo akina nibyo nitare nziza ariko ba Bernardo Silva bira babigukina bamahirezi babigukina bira bishakina yaramwizeye akeneye umwataka yaramwizeye birangira kuba ariko nyine nawe icyo cyo nk'ibyo ni nazo ngaruka fiti nawe ashaka kuvumbura na Sané yarabikinaga na Roi Sané yarabikinaga ibyo bya Sané yanze kuwagomerega icyo nemeranye namwe ijana ku ijana Guardiola akeneye umupointeri hariya utava muri kare ya gapeti sirface utari Jesus akeneye ikibazo ku isi nuza kureburaza gusanga sigeye Harry Kane hasigaye Robert umusaza hasigaye Arandi nabo batatu ifaranga niyo rikeneye ntabwo yabura umwataka abo batatu basigaye kandi bari expensive cyane oya naba afite amafaranga ntabwo yabura umuki Lukaku yatangiye gukamba kamba brother familia yako ni kipi kini tena mikinire niba Chelsea dakina muri box arakina gute ibitego byinshi Lautaro Martinez ntiyabaga asapuringa imipira ariko mutayani ni Chelsea ni mukirisha nabi kandi wibuka ko konte nawe kinjaga abadefenseri batatu ariko nawe kinjaga batatu afite umpasa yabaga afite aho Champions League igeze kuri uyu munsi eshatu ndi kuyishyiraho yego eshatu zanje zishaka kwitwara Bayern Munich ifite amahirwe kongera ikagitwara yemye iyo turayemera indi Liverpool yagitwara ko byagenda kose iya gatatu ni Paris Saint-Germain turi kumwe izindi ntumbwire nanye turemeranye izindi zirishakisha prediction ya ari muri abo batatu sawa prediction ya Man City ntumbwire sawa yanje nanje yanje sitano kwisiga no kusiga marangi nanje yanje kazu nuko mwambwiraga ngo Rayon Sports yatsinda 5-3
nuko mwa yakubiswe rumwe rumwe aharengiza yaburetse rero twiza rukanzu pange shatuzawe eshatu zanje umupira amaguru ni ikindi kindi brother aha eshatu zanje ikipe ya mbere nange mama hirwe ni ikipe bita Bayern Munchen nishidikanwa hiri yo nishidikanwa ikipe ya kabiri ngenda pangane simpanga batatu bane kugira ngo bone bane bazagera bashaka no kugera kimwe cy'akabiri pange eshatu nuzaninye urabusha kubigira byinshi nyuma ya Bayern Munchen kuzanye neshanu na za Chelsea nyuma ya Bayern nyuma ya Bayern ni ikipe bita Manchester City for me ya gatatu ni ikipe bita ya gatatu ni ikipe bita PSG ubwo ndavuga PSG City imbere ya Liverpool ntuyimwe kugira ngo ubyemere igipimo cya Liverpool kiri muri weekend urayibwirwa kazo kiri muri weekend ifite Champions League esheshatu uyifata nk'izo ekipe zisanzwe ifite Champions League esheshatu none se ikimenyimenyi ntifite ubuhuri rwazo kazo mu myaka ibiri ishize iragifite iragitwaye uyizana amateka rero izo zindi uruhuri rwazo nuko Bayern Munich iziko minize ebyiri imbere ya byose Liverpool ifite 2019 Bayern ikakigira 2022 kazu izo ni ikipe kandi uyu munsi zikomeye Chelsea nubwo gifite turayishidikanyaho kazu ni igifite kazu yakaba ari umukandida wa mbere kazu ariko turayishidikanyaho kazu ndakwemera uri n'umurokore ntujye ubetinga Chelsea nitwara igikombe nako Liverpool nitwara Champions League ino sezo impano nzaguha kazungu ni nagera finale uzayakire ari cyo ishidikanyaho se Liverpool nishaka no kugera finale ndakubwira impamvu muri championnat ntiratsina ndakubwira impamvu yawe kandi ntwaro ndakubwira impamvu ndakubwira impamvu ndakubwira impamvu ministere yawe ku cyumweru yayitsinda kwitsinda yitsinda ndabyemera kwitsinda ndavuga Champions League no kugera finali impamvu ni iyi effective ndavuga effective bafite muri championnat ndabyemera kazu ni iteraman site ku cyumweru izarushaho kugera form ikindi mu mvuga kazu kwitwara ziriga yitwara ariko bitewe nuko bafite abakinnyi bake bahoraho bazakoreshwa mu makompeti mu marushanwa yose kwa rane nabonye atajya apfa guhindura biragoye suko atayitwara hatagira inyumva nabi Jürgen Klopp yanayitwara ariko ikibazo ni mana ari bukoreshe muri FA ni mana akoresha muri championnat ni mana akoresha muri Carabao ni mana akoresha muri Ligue icyo nicyo kibazo Jota ntasigaye gura na Firmino ni Jota na Firmino akazu bonyine uzabicunge mane wanjye niyo mpamvu wabonye ejo bundi wavuze ngo yananiwe buriya wavuze ngo mane ngo arabeshye uburyo iguruka Carabao ni yabasimbuye aya nabane niyo mpamvu wavuze ejo bundi kazungu kazu uri kuvuga ko mane yasubiye inyuma batsimikasi kazu uri kuvuga ko avuze ko mane yasubiye inyuma ya Carabao se wari wabona bamosara n'abakoresha Liverpool yagitwara rwose ntabwo nciteka ariko ikintu mwuge bitewe na group abasimbura nta bench nizo mungenge ariko kwitwara Fosse bagiterura rwose nituza kureba iyo Bayern wavuze reba iyo Bayern wavuze reba basimura biyo Bayern wavuze ukuntu baremereye Fosse none se ubundi gitwara 2019 yari ifite bande si first 11 icyo gihe na itwara championnat se first 11 abo ngabo nibo bari bagize finale batandukanye kazungu dorani bari bagize finale 2019 buretse ubanze wibuke Liverpool 2019 yari ifite Sekamana Liandre wenyine umusimbura ariko rero twa championnat inasinze ya Pierre ibitego bine nuko ngo Liverpool icyo kibazo bakiziho cyo kuba nta ariko ubuke bwabo ntibivuze ngo nibutange umusaruro ikipe ni igipindura abakinnyi bakinnyi babiri ntabwo ahindura umuntu niho ngaragaje Sadio Mane ejo bundi mutazongera kugwiriza kazu Liverpool bakina nka batazongera gukina buriya ngo niyo politike barirekura bakina nka batazongera gukina ejo imbaraga zabo zose bazimariraho niyo mpamvu batwaye Champions League 2019 batwara shampiyona nyuma y'imyaka 30 ntabwo Liverpool bakina bavuga ngo kuri benchi hari umuntu uzi impamvu umwaka uzi cyagiye babitwaye kazu uzi impamvu cyagiye bayitwaye cyagiye impamvu batwaye Champions League kazungu bari bageze igihe cyo gushya bari bahiye bari bamaze igihe babyirukaho bitarakunda bamane bataraba inyenyeri ijana ku ijana ubu niba arabibonye ejo bundi niwe wabivuze hano kazu turi kumwe waravuze ngo wabonye mana ashobora kuba yarabeshye imyaka atari yo kubera ko ntatarabasagaruka uzi ikintu navuga kirimo ni meforme none se nyuma yaho ne yatsinze ni umunaniro si meforme bara batipe bahozaho uzabicunge mana ratsinda mosa ragatsinda kazu aho ikintu kiba nyarama ako gafatiye ama champions league yatwaye impinduka zari nyinshi iri ya Real ya Zidane hahindukaga mama zina meshi yatwaye champions league ba Modric ba Toni Kroos si amasura akugaruka mu Marcelo byagenze ya Barca yo kuva
nicyenda kugeza 2012 ariko igihe kiragera nyine ikiragano Champions League eshatu nyine akazigiragano kiragera kirangiye none se ni ba Cross ni ba Modric kandi Modric ni ba Marcelo azureka tureka ibyo uyu basa ari guhagarika imbere ya Liverpool kangira itera byoroshye ibyo uri kuvuga ngo ngiranane iyi tanga urugero ikipe wavuga ngo iri buyitsinde ikipe ya mbere ifite effectif ihagije na makipe atatu zikagenda muri Champions League ubwo giye kwamanisha kandi amakipe atatu murayo ngayo ibitego bibiri kuri Paris Saint-Germain idafite mediane kagenda tare byizamo none se none se umwaka ushize nari ku selector verso yo yanagaye na herera bretse umwaka ushize herera baragutse bretse iyo Man City iyo yanagaye na herera baragutera bibiri kazu recto kazu umwaka ushize bine kimwe igisengete yateye umupira cyo cyakane muri iyi season